Yes, kamasuhuze kandi mbifurize amahoro y'Imana ishya n'ihirwe mu buzima aho muri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, ndetse abari mu mujyi rwagati wa Kigali, n'abari mu majyaruguru n'amajyepfo, mugire amahoro y'Imana. Tubahe ikaze kuri Iris Rwanda TV n'amakuru y'umugoroba tariki 15 z'ukwezi kwa kane 2025. N'amakuru tugiye kubagezaho n'inkuru ibabaje ya mbere tuza guheraho, inkuru y'agahinda n'umubabaro. Umubyeyi yabyaye umwana ahita yitaba Imana ubwo bamukoraga cesarienne, akaba yapfuye cyangwa se yitabye Imana ari ku ishuri arwaje na mugenzi we w'umunyeshuri. Ibi turaza kubigarukaho tumenye ese uyu mubyeyi ari mu ntoki, uyu nguyu witabye Imana. Mu karere ka Gatsibo haravugwa urupfu rw'umugabo watewe n'umugore we ibyuma bitatu, ahita yitaba Imana ubwo bamwerekezaga ku bitaro nyuma yo gutabaza k'umugore we ngo ndihekuye. Imvura nyinshi yaguye uyu munsi, imihanda yapfuye, itwara ibintu n'abantu, uretse ko tutaramenya ngo hari abantu bangiritsemo. Turaza kubigaruka muri iyi nkuru y'uyu mugoroba tariki ya 15. N'ayo makuru twabateguriye turaza gusimbukira muri DRC cyangwa se Igoma, ture umutekano hari kuntu wiriwe kuri uyu munsi wa none. Mbere y'ibindi byose kora subscribe, like, share na comment kuri Iris Rwanda TV, ubundi kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bijye bikomeza kukugeraho ku gihe. Filime mwakunze filime zacu Ikiro cy'urukundo, mukunda Silent Killer, mukunda Darkness of Christmas, mukunda Ikiro cy'urukundo by'umwihariko cyane, mu minsi iri imbere mugiye kongera kukibona, muzaba munezerewe. Aya makuru tuzayimura kundi muyoboro mushyashya twabafunguriye uri hafi kuba monetize, ubundi kugira ngo hano muzajye muhabona filime Ikiriyo cy'urukundo. Ariko abantu mwakoze sabone mu Kirundi, abarundi abantu mwakoze sabone, mu Cyongereza abantu mwakoze subscribe, abandi bantu mu Kinyarwanda niba bava abantu mwakanze hari ahantu h'umutuku, kandaho umutuku uraza kubibona. Inkuru y'umugoroba ni inkuru y'agahinda n'umubabaro, ni inkuru idashimishije na gatoya. Ni inkuru nanjye ubwanjye ndi kuvuga nk'ahantu nabaye kandi nkiri, by'umwihariko hariya ni inkuru yabereye cyangwa se y'umuntu y'umuvandimwe w'umunyeshuri wigaga muri Iseka. Uwingeneye Marie Rose wigaga muri Iseka mu cyo bita FAD, ntarasobanukirwa neza ngo ni ibiki, ngo ni language English and French. Yari afite regi namba ya 24, agakurikiraho icyo bita head of French English Department Language. Yego nicyo bisobanure FED, French English and Education Language. Wavutse muri 2003, yitabye Imana mu bitaro bya CHB nyuma yo gukorerwa cesarienne, akajya muri koma ejo bundi hashize. Uyu mubyeyi ukuntu inkuru ibabaje, uzi kubyara uruhinja ugatabaruka utarebye ku buranga bw'uruhinja, umwana wakuvunya amezi 9 ari mu nda yawe, agatabaruka utarebye uburanga bw'urwo ruhinja wabyaye, utarebye igitsina cy'urwo ruhinja wabyaye, se ni umukobwa cyangwa ni umuhungu, ukapfutishimanye n'umugabo wawe kubyishimo waguteye inda kuri iyo nda. Birababaje, biteye agahinda. Abanyeshuri benshi bababaye, abo biganaga, umuryango we, inshuti, abavandimwe, ndetse n'abari bamurwaje, ndetse na famiye ye muri rusange. Ariko by'umwihariko umuryango wo muri Iseka, message nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye zirababaje, biteye agahinda kuri uyu mubyeyi. Yavuye ku bitaro bikuru bya Kabgayi aho yaratuye, umujyi wa Kigali. Yaratuye katumaze tubabwira aho yaratuye mu mujyi wa Kigali, akarere ka Gasabo, umurenge wa Bumbogo, ari naho azashyingurwa. Muri uyu murenge wa Bumbogo niho uyu mubyeyi azashyingurwa. Uyu mubyeyi akaba akagari ka Mvuzo, umudugudu wa Murambo. niho yaratuye. Bivugwa ko cyase bivugwa neza ko yari yoherejwe avuye mu bitaro bikuru bya Kabgayi. No kuvuga ngo
yavuye mu bitaro bikuru bya Kabgayi yoherezwa mu bitaro bya CHB kurwarirayo. Umwe mu barwayi bari bamurwajije rero nawe utabashije kwakira ibi bintu byabaye, ni ibintu bibabaje cyane kubyumva no kubyakira. Uyu mubyeyi yasize umwana umwe n'umugabo umwe w'isezerano. Uyu mubyeyi yari umunyeshuri mu ishuri rikuru rya Kabgayi cyangwa se Iseka Kabgayi, ni ishuri ry'abapadiri, ishuri ry'indimi n'ubuvanganzo, ishuri bya environment cyangwa se ry'ibidukikije, ishuri ryigamo abantu bagiye batandukanye, buno bazanye na midwife. Uyu mubyeyi yarafashwe ararwara, arwazwa n'umunyeshuri mugenzi we biganaga mu ishuri. Ubwo byumvikana ko yafashwe muri weekend kuko yitabye Imana tariki 13 ejo bundi muri weekend itaha. Akaba rero yaratwite inda iburi byumweru bibiri kugira ngo umwana abe yavuka. Muri ibyo byumweru bibiri abaganga cyangwa se tutaragera ku baganga tumaze tumenye, muri ibyo byumweru bibiri yabyaye, amaze kubyara ajyanwa muri koma. Amaze kugera muri koma ari namwe yashiriyemo umwuka aza kwitaba Imana. Ariko umwana akaba yari muzima, cyangwa se umwana ni muzima, nta kibazo na kimwe yari afite, ndetse amakuru atugeraho umwana akaba atakiri mu bitaro, akaba yajyanwe imuhira. Nta makuru tudafitiye gihamya neza yizewe, ariko ni amakuru tutora kuri bagenzi be ba hafi. Bivuze ngo amakuru yizewe turaza kuyabona tunayabagezeho. Abantu mu gifite umutima, hari icyo bita Red de France, ari amata hari umwana twigeze gushyira dusapotinga cyangwa se dufasha. Ni amata ahenze cyane. Umuntu wese waba afite umutima wo gusapotinga cyangwa se kugira ngo afashe uyu mubyeyi kugira ngo duherekeze umugabo we, dushyigikire umwana azakure neza atagize ikibazo na kimwe. Ntabwo tuzi ubushobozi bwe, ariko burya nta muntu mu bihe nk'ibi ngibi wanga sapoti, wakwanga abantu bamugwa mu ntege, wakwanga bamushyigikira. Niyo mpamvu gutabarana biriho. Mureke tuzaje gushyigikira uyu mubyeyi. Birababaje cyane, biteye agahinda, ni ibintu bigoye cyane kubyakira no kubyumva. Ni ibintu ndetse abantu benshi nagiye mbona kubyakira byagoranye, ariko ni ibintu isi habaho ibihe bibiri. Hari igihe cyo gupfusha, hari n'igihe cyo kuvuka. Hari igihe cyo kurira, hari n'igihe cyo guseka. Hari igihe cyo kwishima, hari n'igihe cy'umubabaro. Rero iyo Imana yaguteguriye ibyo bintu bibiri, byanze bikunze umuntu wese abinyuramo. Hari igihe cyo kwishima, na Yesu yabinyuzemo. Yanyuze mu bihe by'umubabaro, anyura no mu bihe by'ibyishimo. Ibi bihe natwe mu isi tugomba kubigiramo. Ubwo ndi kwihanganisha umuryango wagize ibyago, umuryango mugari wa Iseka Kabgayi, umuryango mugari w'uyu mumama. Mwihangane, mu isi si wacu, mu isi turabashitsi, mu isi turabagenzi. Hari aho twateganirije kuzagera. Andi makuru atugera avuga ko uyu mubyeyi yararwaye umuvuduko w'amaraso. Nubwo bamubaza, ariko yari afite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, kandi akaba ari amakuru twahawe n'umwe mu banyeshuri bigana, by'umwihariko wari umurwaje. Uyu mubyeyi wigaga indimi n'ubuvanganzo, tumwifurize kuruhukira mu mahoro, kandi tumwifurize gutura aheza hera. Asize imbuto izamuvuganira ku Mana kwa jambo, afisize imbuto nzima, kandi twizeye tudashidikanya yuko ahari aruhukiye mu mahoro, kandi twifurije umugabo we kwikomeza kwihangana. Indi nkuru twababwiye ni y'umugabo wakubiswe ibyuma bitatu, abitewe kimwe mu ijosi, ikindi mu mutima, icya gatatu gita kimwahuranya. Avanana amaraso menshi, ajyanwa ku bitaro, avanwa i Gatsibo, ajyanwa mu bitaro bya aho yajyanwe mu bitaro bya nukuvuga ngo ni Nikuze Hope. Wishe Bibarimana Augustin w'imyaka 31, babyaranye abana babiri, ariko bivuga ko umwe atari uwe, ahubwo yaba uwo mugabo umugore yaramushatse ari uwundi mugabo, ahubwo amutwitiye. Bimwe by'intu bisanzwe biri Gatsibo tariki ya 12 z'ukwezi kwa 4 nejo bundi, umurenge w'Irwambogo, akagari Karwikiniro, umudugudu wa Ndama, ya tariki ya mbere. Bibari Augustin yakoraga muri serivisi z'irembo, yize muri Tumba College Education. Yishwe n'umugore we, ati yamwishe gute rero? Umwana wa mbere ntabwo bamwumvikanaho rumwe, ntabwo bivuga ko yari uwe. Ubwo umugore cyangwa se umugabo yarageze mu rugo, umugore akamusangamo, umwana yarakoze ikosa,
umugabo ari kumuhana, umugore ntiyumva ko umugabo ari guhana umwana, ahubwo atangira kuvuga ati ibyo bintu kunkorera umwana ni ibiki, n'ukuntu n'ibyo wirirwamo ntazi. Ntabwo ari ubwa mbere bashwamiranye cyangwa se bagiranye amahane. Uyu mugore yarasohotse hanze gatoya aravuga ngo reka nze nkwereke, ubundi asanga undi muntu w'umuturanyi hanze amuhereza umwana, aramubwira ati mfasha gatoya nze nkwereke. Undi ntabwo yari azi ikigiye gukorwa, ahubwo umugore yarinjiye, akigera mu nzu afata icyuma, bigaragara yuko uyu mugore yari yabiteguye kuba yakwica umugabo we, akaba kuko icyuma gityaye kuriya cyangwa se kubuza ahantu hita ukubitira umuntu icyuma agahita apfa rwose, ni ibintu bitamenyerewe muri iyi sosiyete nyarwanda, buri wese atapfa guhita akora. Ahubwo yaragiye ahita afata icyuma, icya mbere akimuterera mu ijosi, umutsi rwose uhita ucika, amaraso aravirirana. Ahita afata icyuma cya kabiri amwica nabi cyane, umugabo mwararanye, atera icya kabiri mu mutima, ahita akuramo, arongera asogota n'icyuma cya gatatu, umugabo ahita yikubita hasi. Umugore atangira gutabaza asakuza ngo niyiciye umugabo, niyiciye umugabo, asakuza cyane atera hejuru. Ubwo umugabo Augustin abatabarutse gutyo. Ubwo baje kumufata, inzego zitabaye, bamutwaye ku bitaro, bamugejeje ku bitaro, umugabo yamaze gushyiramo umwuka. Inzego zibanze, inzego zibishinzwe RIB n'izindi nzego bari gukurikirana ngo tuzamenye koko amakimbirane yarashingiye kuki, byari bimeze gute. N'igihe cy'umubabaro n'agahinda, n'igihe giteye impungenge ku ngo cyangwa se ku cyo bita umuryango. Umuryango ufite ibibazo muri iyi minsi ya none, amakimbirane ntago arangirira mu kwicara mwa bavandimwe mwe. Ubundi mbere umuntu yagiraga nyirabukwe akagira na sebukwe ku mpande zombi, bakagira umuryango inama, bakagirana inama, bakicara, umwe yakoshereje undi, akaba afite umuryango ari bumuregemo kugira ngo ikibazo gikemuke. Ikibazo ntabwo gikemurwa nuko uravutsa umuntu utaremye, umuntu utahaye ubuzima amaraso. Dufite byinshi cyane duhangayikishijwe nabyo, wivutsa umuntu amaraso, umuntu mwambaranye ubusa, umuntu mwamenyanye muri kimwe cyose, kubera ko ugiye kumuvutsa amaraso. Mwaragiranye igihe cyo kwishima, mwaragiranye ibihe byiza bitandukanye, mwaragiranye igihe cyo kugirana inama, umwe akabwira ngo ndamukunda. Biteye agahinda n'umubabaro, ariko nibyo byabihe, tugeze mu bihe bibi. Pawulo yavuze nta kundi. Augustin, uruhukire mu mahoro, Imana igutuze aheza hayo, kandi abantu mwese mwagize ibyago mukomeze kwihangana. Imvura yaguye nyinshi, niba hari amakuru ufite hirya no hino mu gihugu abahitanwe n'ibiza, ibyangijwe n'ibiza, duhamagare kuri nimero uri bubone hasi, ubundi kugira ngo tuze kuhagera tumenye ukuntu byari bimeze. Umunsi w'ejo ni umunsi wo gushingura musenyeri wa diocese cyangwa se wa diocese ya Ruhengeri. Ubu ngubu iri joro bari mu ijoro ryo kumwibuka cyangwa se ry'ubuzima bwe bwose uko bwagenze. Ku munsi w'ejo ni live kuri Iris Rwanda TV, tuzabakurikiranira umuhango wo kumuherekeza no kumushyingura bwa nyuma, dore ko ni musenyeri w'icyubahiro. Hari ba musenyeri batandukanye, haba hari musenyeri uri currently cyangwa se musenyeri uyoboye muri icyo gihe, hakaba na musenyeri nyiricyubahiro, musenyeri w'icyubahiro, ari musenyeri bamwitanye musenyeri nyiricyubahiro. Umunsi w'ejo azashingurwa mu irimbi rya katedrali cyangwa se rya paruwasi cyangwa se rya diocese ya Ruhengeri. Ariko kandi mbibutse ko nta gihe cyagiciyemo bashinguye padiri Werarisi, ni ukuvuga ngo nta n'ibyumweru bibiri biciyemo, iyi paruwasi nayo cyangwa se diocese nayo niyo gukomeza gusengerwa. Twihanganishije umuryango wa Augustin, twihanganishije umuryango wa Uwingeneye Marie Rose, twihanganisha abanyeshuri bo muri seka mwese aho muri hose. Twizere ko muzajya gutabara gushyingurana itariki ya 17 i Bumbogo. Ntabwo ngomba gusigara, ngomba guherekeza uyu mubyeyi, kanya no gusigatira kuri rurari ruhinja rwasigaye, kandi nizere ko murafatanya nanjye kugira ngo tuzatware n'amata tuzasigira uru ruhinja, tugasigikira n'umuryango wasigaye. Ibihe byiza.